bamukubise nyine hari inkera gutabara nta kintu zimaze kuko namushinjaga n'abamushinja bari bahari umukobwa araje ati ni wowe hari n'undi mudamu yanze kuva mu rugo amasaha gukubitwa kwa abanyarwanda babirebaga babikoze hi nta kintu babikoze baciho baranagenda Ankubise urushyi rwa mu musaya mbura icyo nkora mbura icyo kubera ko ndi umugore biranyobera ku ruhande rwanjye ndashaka telefone yanjye kandi antesheje n'agaciro kandi ntago abantu ari abasazi umuntu yaje ku manywa bamureba ku manywa y'ihangu arahiba arasohoka arongera yegeka haragenda none angizo arimo arigira ngo ntago yigeze ahagera kandi yarahageze aba banyarwanda se bo bagiye sinzi aho bagiye bahise bigende bahise bagiye ayayayayayaya mbega imikorere bimeze bite muga imeze neza kabisa imeze neza ku bijyanye n'ibibaye aha ngaha mu byakiriye mute abanyarwanda kuba ubwo bahise batuye umuturage bakigendera bivuze iki kuri mwebwe oya rwose turabagaye none se ko bari baje baraje barahagarara aho gukemura ikibazo baragenda natwe turabagaye nk'abaturage bacu turabagaye uyu mama se ko arakubiswe rwose njyewe mbonye amukubita urushyi n'ikiniga cyinshi Kayitesi Jeanne umuturage utuye mu murenge wa Gatsata harimo kurira yo kwareka ngo nyuma y'uko yarafashe umugabo yashinjaga ko yamwibye telefone ifite agaciro k'amafaranga 10,000 ngo akaniyambaza abanyerondo uyu mugabo akamukubitira mu maso y'aba banyerondo ibyo afata ko arenganyijwe irondo rirebera akandi aradukomoreza kuki ashingira havuga ko uyu mugabo yaba yaramwibye koko iyi telefone uyu mugabo angurisha udupfukamunwa nuye hano hepfo noneho yari yarayatumpaye ku cyumweru n'ijoro ejo nko mu masaha 8 hafi nko mu masaha 9 araza abantu bari hanze baramubona ariko njyewe nari ndimo ndyamye telefoni nyishyira muri saro nyishyira ku muriro mbyutse ngira ngo nze ku muhanda gucuruza telefoni ndayibura mbajije umukobwa basukaga hanze n'umudamu amusukaga ati tubonye umugabo yinjiye mu nzu umeze gutya na gutya tunamubonye n'izi saha twahita tumushinze urumva bahita bambwira ati aha arahavuye yinjiye mu nzu tukagira ngo umuhaye karibu arangije ahita asohoka arongera akinga hari haragenda telefone nayo ibuze izo saha ni telefone wihe ni telefone itekino y'10,000 urayiguze 10,000 nta n'ukwezi kurashira kuri ubu ngubu muhuye bigenze bite ngurana kubiswe arankubise nyine hari inkera gutabara nta kintu zimaze kuko namushinjaga n'abamushinja bari bahari umukobwa araje ati ni wowe hari n'undi mudamu yanze kuva mu rugo amasaha gukubitwa kwa abanyarwanda babirebaga babikoze hi nta kintu babikoze baciho baranagenda ibi ngibi ubyakira ute ku ruhande rwawe urasaba iki njyewe ndasaba ko ya ankubise urushyi rwa mu musaya mbura icyo nkora mbura icyo kubera ko ndi umugore biranyobera ku ruhande rwanjye ndashaka telefone yanjye kandi antesheje n'agaciro kandi ntago abantu ari abasazi umuntu yaje ku manywa bamureba ku manywa y'ihangu arahiba arasohoka arongera yegeka haragenda none angizo arimo arigira ngo ntago yigeze ahagera kandi yarahageze aba banyarwanda se bo bagiye sinzi aho bagiye bahise bigendera bahise bagenda ayayayayaya mbega imikorere abaturage banenze imyitwarire y'aba banyerondo ngo kubera yuko nyuma y'uko uyu mugore abiyambaje ndetse akanakubitirwa mu maso yabo nta kintu bigeze babikoraho ahubwo bahise bikurira amakabo karenge bakigendera bagasiga aba bombi bagishyamiranye oya rwose turabagaye none se ko bari baje baraje barahagarara aho gukemura ikibazo baragenda natwe turabagaye nk'abaturage bacu uyu mama se ko arakubiswe rwose njyewe mbonye amukubita urushyi uriya mudamu kubera ko nyine aragiye kwirwanaho abona ntacyo yutwaye biramunanira nyine arabireka arituriza nyine aba banyerondo urumva bafatirwa ibizi ibihano cyangwa ku ruhande rwa mikorere nk'iyi urumva ikwiye imikorere nk'iyi nyine kubera ko nyine baba basanze hari ikibazo ntibagikemure kuri njyewe ndabagaye uyu mugabo ushinjwa telefone ushyize mu inyurabwenge ryawe urabona koko yarayibye
nje ntabwo mbizi nange nari umuturage wigendera sanze nange bimeze gutya telefone nyine bari kwimushinza nange mita mpagarara nyine ngo numve ikintu bimeze koko urakoze cyane tere hano harimo akana oya ngo mwana nako papa bimeze bite salam urakomeye cyane tugire kubijyanye n'imikorere nk'iyi y'amanyerondo kubijyanye n'uyu mumamabwo ukubiswe bigenze bite utubwire neza mu mama nyine yari ari kuvuga ko uriya mugabo yamwibye telefone ubwo nyine birangira habayeho kutumvikana kuko nabonye nabonye uyu mudamu bamukubita urushyi bigenze gutya abanyerondo bahosheje kuko habaye mu bintu by'agahubi bubi ntago byari ibintu batiranye amagambo umwe ashinje ndi kwiba telefone ubwo habaho kurwana gutyo kuba abanyerondo bagiye kino kibazo batagikemuye mwabyakiriye mute imikorere nk'iyo irakwiye abanyerondo nyine ni kuri atubatunze yo ubitabaje bakabona nta nyungu bari kuvanamo bahita bigendera inyungu imeze gute urumva nyine uwahamagaje yabonye nyine nta mbaraga afite nta kintu ari kuvuga barigendera bavuga ati mubijyane mu buyobozi mbuze n'ikindi kintu nakora numva biranyo ubwo murumva byahakorwa iki hakorwa iki se nyine umuturage iyo atabaje abanyerondo nka kuri abakigenda bumva umuturage yakora iki se nyine ararira nyine bikarangira bose yabigenza bumva dore yarabitabaje ati mumure mfashe igisambo baraje ntibavuze ati tubageze ku bayobozi bw'umudugudu bahita bigendera bose urumva umuturage we yakora iki nyine arakoze cyane sawa Etienne Nsabimana wagirizwa mu bujura bw'iyi telefone mu bwoko bwa Tecno. Wakana katigeza yiba ngo kubera yuko atari yaniriwe muri ako gace. Ejo munsi wejo ntabwo niriwe inaha mu Gatsata, niriwe mu majyaruguru mu karere ka Gakenya. Noneho nahavuye mu masaha ya saa cyenda nzana moto. Nje na moto ntingukira ku mugore utuye hano hirya. Nabaye ivumbi gusa kuko urumva umuhanda kuzana moto umuntu aba yabaye ivumbi. Ntahitiye nayo ngiye kuhagura televiziyo. Televiziyo mpageze koko narayiguze. Maze kuyigura anshakira abakarane bwo kuyigeza mu rugo. Uyu mugore uyu munsi nibwo numvise ngo bamutwaye telefone ariko mu by'ukuri jyewe ejo ntabwo niriwe indahangaha muri karitsiye. Arambeshyera ahubwo ashaka abantu bayitwaye ko kanyambitse urubwa ntashobora gukora mu buzima bwanjye. Anteye urubwa mu bintu ntashobora gukora mu buzima. Impamvu zo kumukubita ngo zije zite? Yes. Kumukubita urebye nari mfashe telefone gutya ndi gutanga ibimenyetso aha abantu twari kumwe mu majyaruguru ndi kushaka kubahereza telefone ngo babahamagare bababaze nimba koko ejo nari ndi kumwe nabo telefone barayinshikuje. Ayinshikuje turayirwanira gutya nicyo ngicyo ariko ubundi ntabwo mukubise urushyi mu buryo bw'umuje cyangwa ishaka n'uburyo bwo kurwanira iyo telefone yanjye yaranshikuje ariko uramukubise urebye ntabwo ari cyane kuko nje ndayimupapuje gutya yarayimpapuje yirwanaho nanjye ndi kuyimwaka kuko yarayitwaye kandi ejo baramutwaye telefone nge ntari inahangaha noneho ndamubwira nti reka tujye mu buyobozi nge ntanga ibimenyetso by'ahantu ejo niriwe noneho nawe utanga ibimenyetso bya by'ukuntu bagutwaye telefone noneho ubuyobozi bubashe kugira gute kudukiranura mu gihe nkimubwira ibyo abanshikuje telefone nari mfite mu ntoki noneho nanjye nirwanaho ndi kugira gute ndi kuyimwaka ntabwo yari imirwanyi kuri iki kibazo urumva kirakemuka gute k'umugore avuga ko we hari abagabo bagushinja akaba anavuga ko noneho namukobise urabona biraza gukemuka bite yes uburyo iki kibazo gikemuka uko tukijyana mu nzego z'ubuyobozi zirahari zibereyeho gukemura ibibazo by'abaturage noneho nkatanga ibimenyetso byanjye byahejo narindi muri ayo masaha yose nawe agatanga ibimenyetso bye by'abambonye noneho ubuyobozi bukaba ari bwo budukiranura ariko anteye urugo isambiri n'iminota 35 nibwo aya makimbirane yarakajije umurego tukaba twagerageje no guhamagara bamwe mu bayobozi b'umutekano mu murenge wa Gatsata batwizeza ko bagiye gutabara bwangu kugeza ubwo byagera 3:20 uyu washinjwaga kwiba akaza gukingirwa ikibaba n'abandi batungwaga gatoki ko nabari abajura ubundi akuramo ake karenge ariruka karahava uyu mugore wavugaga ko yibwiye telefone ndetse akaba yanakubiswe yahisemo kwitahira ubundi avuga ko azakomeza gushakisha uyu musore ngo dore ko asanzwe akora akazi ko gucuruza udupfukamunwa ngo azamufatira hose akaba azamwishyuza
imyitwarire mibi ndetse n'imikorere idahwitse y'abanyerondo ntago igaragaye muri uyu murenge wa Gatsata gusa, kuko ari ikibazo gikunze kugaragara mu bice bitandukanye, ndetse n'abaturage bakavuga ko abanyerondo ari bamwe mu bagira uruhare mu kubahohotera kandi aribo bakagombye kubarenganura, dore ko n'amafaranga bahemba atangwa n'abaturage. Wakwibaza igihe imikorere nk'iyi izahindukira ku rwego rw'abanyerondo bikakuyobera mu gihe abo bakarengeye bahohoterwa bareba. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.